King Pazo. Mumeze mute? Ibintu ni fresh se? Ah, Meze fresh fresh. cyane cyane cyane. Ay, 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 ay. Mwari mumeze mute se? Sha, ibintu ni fresh wala. Ah, ariko imihanda ni danger. Sha, imihanda irimo iranyerera, none irimo irazamuka, ariko dushaka kuyicara hejuru. Ndabona niko kamwicare turuhuke, tubanze tuganire ku kantu, ku kiganiro nateguye dushaka tuganira no. Yawa, sha, ni fresh kabisa. Impamvu ariko mu bijyanye danger, impamvu nabazanye hano muri salle, Yego. Mbonye hanze akavura kabice bigacika, noneho uko biri Sha, kagerageje. Wahora n'iki se mwana, ko n'icyangwe gisigaye gihenda, nkaba mbona ivumbi n'icyondo byari byageze. Ah, ni danger, ariko nako kaba gakenewe. Sha, kaba gakenewe nyine muri zino minsi, ubona ibintu bitari kugenda neza fresh. Ah, niko mbere yuko tujya mu kiganiro se, basi tukaganira ku mazina, mukambwira, tugakurikira ikiganiro cyacu kiryoshye cyane twateguye uyu munsi. Ya, amazina yanjye nitwa Hirwa Jean Pierre, ariko na Wilson ni iryanjye. Ah, afite amazina meza. Nanjye nitwa Mutesi Emily. Akandi kazina banze w'ishaka. Numva se. Ah, so ese uri so? Yego. Nabonye muri iyi minsi mwarashyize video hanze, inshuti zibakurikira. Muri iyi minsi murabwira inshuti zanyu, batubwira ukuntu mwababwira icyo mu kiganiro mwabagezaho, ko nabo badukurikiye. Ya, abakunzi bo, umuntu aba afite byinshi byo kubabwira, kuko urebye nyine nta kintu wakora udafite abakunzi. Hanyuma rero ndakeka video mushobora kuba mwese mwarabonye hanze, Gusa ni video yitwa Akagozi k'Urukundo, ndakeka. Abakunzi rero, ikintu nabashishikariza cya danger ni uko kabiri yaho iri ejo mu gitondo, musiba ejo. Ubu uko biri kose twitendetse ku minsi kugira ngo turebe ko twayirangiza. Ah, biba ari hatari, ariko nyine umuntu aba ari kugerageza akabikora uko bisa kose. Muri make bahishiwe. Bashonje. Bashonje bahishiwe. Mbega ubwo muri make muri kubategurira, ese byibuze twabwira ko bategereza nka ryari, cyangwa mbega bazirika akagozi bahore bagakweze kubwo baterekura isaha n'isaha, kubwo bahita bakabona bagakurikira? Ewa, uko biri kose sinkubwiye ko twitendetse ku minsi kugira ngo Ni byiza tuyirangize. cyane. None se nk'abatarabamenya, basi byibuza babasanga ahagana he ngo nabo babashe kubakurikirana? Okay, nk'umuntu utaratumenya rero, uwo muntu ahubwo afite amatsiko cyane, agereyo vuba. Baza rero muri budusange he? Harabasanga. Ikoze kuri YouTube channel, usearchinge Intare Rwa 01. Aho ngaho nutahansanga, ujye kuntega kuri RIB. Icyiza kiriho, buri rubuga rwose washakiraho video, ugezeho ugasearchinga Intare Rwa 01, uhita udusangaho cyane. Ah, ndumva ari byiza cyane. Ngira ngo nabo babyumvishije. Reka tugaruke kuri Shadia. Shadia rwose we, intego wumva ubona ari iyihe? Intego, ikintu cya mbere ni ugushimisha Abanyarwanda muri rusange. Icya kabiri, tugomba no kwigisha bagenzi bacu, tukigisha n'abana uri kureba. Urubyiruko cyangwa ababyeyi. Okay, none se nk'abantu mukizamuka muhura n'izihe mbogamizi zatuma mukomeza cyangwa zatuma mwica akazi kanyu ngo tumve aho bipfira? Ya, imbogamizi zo ntabwo zabura, ariko imbogamizi ya mbere ibaho ni ugukora ikintu ukabona kitari gukunda. Iyo niyo mbogamizi ya mbere. Imbogamizi ya kabiri, urabona nk'abantu baba bakizamuka, haba hari ibintu byinshi tuba dukeneye, sibyo? Bivuze iki rero? Izo zose zikagenda ari imbogamizi, ariko nyine umuntu aragerageza akakora ibishoboka akazicamo. Ikintu rero dusaba Abanyarwanda muri rusange, inkunga ya mbere ni ukutureba, mukadukurikira, mukadutera inkunga. Iyo niyo nkunga ya mbere ubundi dusaba. Niba ugiye kureba videwo, wigenda udakoze s'abonner. Comment nayo ntuyibagirwe, wibagire buriya n'akaviews gateretse, ibintu biba bigenda neza cyane. Hanyuma nk'umuntu wenda uba ageze aho ubwa mbere, ibyo bintu byose iyo abikoze bigenda neza, kandi uko dushyizeho videwo bikamufasha guhita ayibona vuba. agahita ayireba nyine. Bigerageza kugenda bigera ku rwego rwiza uko byasa kose. Ibyiza biri imbere, murahishe. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ese inshuti ikiganiro, ese Shadia, wabwira abakunzi banyu igihe iki gice kizasohokera, byibuza bitabarambiye? Ya, igice cyacu kizajya gisohoka buri cyumweru, tuzajya tubereka akavidewo. Nk'uko bisanzwe. Ariko njye we, muretse gato, ntabwo nagenda ntababwiye ngo bajye bakora sabo nyabo, bakana nzogera, kubera ko nyine tubahuza ku mutima nabo niba. Tujye vuba, turi kugana ku musozo, tukagenda tugana ku musozo. Mubabwire vuba vuba kuko hano amasaha yadufashe. Ikintu cyo nababwira cyo, nibagire vuba vuba bakore sabo, natwe tubahereze imizigo, ibintu bigende neza. Baturarwanda, Abanyarwanda, ndabasaba, sibyo? Ako kazi. Mubikore, iyo nzogera. Nyamuneka. Ya, tugeze ku musozo rero, ndakeka turashimira ko Tugeze ku musozo. Wakoze cyane iki kiganiro tugira ngo cyari cyiza, n'ubutaha nudutumira tuzabyitabira. Okay, nanjye ndabashimiye ko mwe mwifuje kubana nanjye aya masaha. Ya, murakoze cyane. Dusoza ikiganiro cyacu naho tugishoje. What's up, Monica?